That is easy. Dusubiza amaso inyuma gatoya umaze kugafata birenze. Ngaho reba faster million views. Ngaho reba pass sorry million views. Edeni million views. None hinana yo. Na ama million arenze. None se wagira ubundi ngo uhaye imana rusha. Ariko byose ubibonye kuri iki. Yego rat. Kuba ugitekereza imana urarenze. Ariko garutse inyuma gatoya. Hari indirimbo wasohoye wowe na Bwiza bita sinema. Ariko buriye nta kantu kari hagati yawe nawe. Ubundi abahanzi ntago mujya mwemera turabaza. None se ko mfite skin shot ya message wamwohereje ivuga ngo iyo ngiyo ni yambe kanze nkwereke indi waravuze ngo baby ni ngosa oya ukajya unyanga umva ye uzajya uhora ukora amakosa bakureke sibyo yego yangize nk'umusazi ubwo junior giti abizi ko wabaye umusazi ahubwo reka mureke ugendere utanyanduza ibisazi byawe Chris yizi maze ko umusazi nicyo ubwira Bwiza ubwo se tugiye kumuha udukinisho tw'abana ibyo bintu bitekerezeho neza kuko Bwiza ni umuntu mukuru akunda amagambo meza umva ye uzajya uhora ukora amakosa bakureke sibyo action iyo ngiyo ni iyambe reka nze nkwereke indi waravuze ngo